neza abakurikiye Agaciro TV turi kuwa kane ukwakira 2017 n'umwanya w'amakuru mu Kinyarwanda agiye kwibanda ku ngingo zikurikira. Ku mugoroba washize harayabaye igitaramo Mbaturamugabo cy'umuco nyarwanda ariko cyatangiriye ku isaha itari iteganyijwe. Ahantu hose bujya haba hakenerwa amategeko agenga abantu kugira ngo bashobore kubaho. Niyo mpamvu muri iki gitondo kuri gahunda zateganyijwe Eric Murayija umuyobozi ushinzwe imibereho myiza y'abanyeshuri yatangiye abwira abanyeshuri ku kiganiro kivuga ku mategeko agenga abanyeshuri bari muri Musanze Polytechnique. Muri iki gitondo kandi intore zakurikiranye gahunda ya siporo akarasisi na parade. Saa 8 nabwo twakiriye umuyobozi waduhaye ikiganiro kivuga ku buryo urubyiruko rukwiriye kubaho ejo hazaza cyatanzwe na Major General Jean Bosco Kazura. Amakuru ku buryo burambuye ni mukanya na makuru mwateguriwe kandi mugiye kugezwaho nanjye Pacifique Nizeyimana. Nkuko twatumaze kubibabwira rero ku mugoroba washize mu nzu mberabyombi ya Musanze Polytechnique harahabaye igitaramo Mbaturamugabo cy'umuco gakondo nyarwanda ariko cyabanje gutangira. Ni inkuru twateguriwe na Elize Bugingo. Ku isaa moya zuzuye zo kuri wa kabiri itariki ya 3 Ukwakira 2017 nibwo hari hateganyijwe gutangira igitaramo muri Musanze Polytechnique. Iki gitaramo cyakorewe mu publicité gishishikarizwa yewe kinitegurwa ku rwego rwo hejuru ku buryo abantu bose bari bakitabiriye ndetse ubona bafite ubwuzu bwo gukurikirana iki gitaramo. Gusa uko bagishishikarijwe nuko bakimenyeshejwe siko byaje kugenda kuko ubu ku isaha yanjye mfite 2:15 ngeze muri sale nsanga sale irampamagara nta muntu n'umwe urimo kereka umu DJ wenyine. Uyu mu DJ nawe arasa nk'utera akikiriza dore ko yashyizemo imiziki nawe ari kwirebera ariyumva yewe akaniririmbira. Dore icyo namubajije uko yansubije. Tugeze hano muri iki cyumba bigaragara ko ari icyumba kizamurirwamo amajwi ya sale polyvalente ya Musanze Polytechnique. Mwiriwe DJ. Mwiriwe neza. Ndabona ariko uba wibereye ku turirimbo. Ese ubu DJ usanzwe ubukora? Ubundi urebye ni talent ibintu birizana ugasanga nyine ni ushidutse ubirimo ariko DJ biragaragara ko hari hateganyijwe igitaramo kuri umugoroba cyagombaga gutangira ku isaa moya za nimugoroba kugeza ku isaa 3 ariko biragaragara ubu ndareba ku isaa yanjye ni 2:15 urimo hano muri sale wenyine uri kwirebera imiziki yawe uri kwitera ukikiriza. Ese waba wamenye impamvu ki abanyeshuri batari hano cyangwa se nukubera iki ubukerwe bw'iki gitaramo bwabayeho? Muri rusange birashoboka ko communication itagenze neza kubera ko nk'abakobwa sare mu kanya harimo abahungu bakiya nabo barasohotse barigendeye ariko bigaragara nuko abantu bashinzwe kujya gukora abanyeshuri mu hostels zaba abakobwa cyangwa se abagents nuko ngo n'abahungu nta mbega urebye n'organisation uyu munsi yari hari neza ihagije ariko muri sanzwe ubundi tuzi ko abanyeshuri bo muri MP bitabira kabisa yo mu hostel bababwiye bahita baza muri sala ariko uyu munsi nimba ari ukubera ubujojo babwaguye ntago sinzi ikibazo cyavutse ariko bijyanye nuko ndi kubona kabisa igitaramo cyacu cyatinze sinzi ntago bimeze neza no kwikubita agashye abanyeshuri bakisubiraho kuko ni ibyacu bareke twifate nk'ibyacu kuko ndi gukina indirimbo nkayibyina nkayireba ibintu byose. Urakoze cyane. Urakoze cyane. Ku murongo wa telefone twashatse kuvugana n'umunyeshuri w'umuyobozi ushinzwe gutegura amarushanwa cyangwa se ushinzwe gutegura ibi bitaramo muri Musanze Polytechnique ariko ku murongo wa telefone igendanwa ntitwamubonye. N'est pas accessible en ce moment. Veuillez rappeler ultérieurement. The telephone number you've dialed is not available. Nyuma rero yo kubura uyu muyobozi ushinzwe kuorganiza igitaramo muri Musanze Polytechnique twagereye Minisitiri ufite mu nshingano ze imikino, siporo n'umuco agira ibyo adutangariza kuri iki gikorwa cyagaragaye ko kigayitse cy'ubukererwe bw'iki gitaramo. Aka ni Agaciro TV muri Musanze Polytechnique turi kumwe n'umuyobozi hano w'umuco na siporo w'abanyeshuri watangira abibwira abagukurikiye. Murakoze cyane. Amazina yanjye ni Nore Rudasumbwa Bikorimana Samuel nk'abandi Minisitiri w'umuco na siporo hano muri Musanze Polytechnique ariko ufite mu nshingano n'imyidagaduro cyangwa se entertainment. Minisitiri w'umuco na siporo ufite mu nshingano ze n'imyidagaduro
nyakubahwa hari igitaramo cyari giteganyijwe kuri uyu mugoroba turabona ko igitaramo cyatinze gutangira. Ese iki gitaramo ni izihe mpamvu zabiteye kuko igitaramo byari biteganyijwe ko gitangira saa moya ariko igitaramo cyageze mu saa 2:25 kitaratangira? Ese ni ikihe kibazo mwaba mwagize? Mu by'ukuri nk'uko mwabibonye burya n'imvura ni umugisha. Mu by'ukuri imvura yaguye bityo ibangamira gahunda z'igitaramo nk'uko zari ziteguriwe ku gihe, kandi muri iki kigo dufite abanyeshuri biga babamo hano mu kigo bacumbitse mu kigo ndetse n'abacumbitse hanze, bityo rero bikaba umubare w'abacumbitse hanze magingo aya ari wo mwinshi ugereranyije n'abari mu kigo. Akaba ariyo mpamvu ntekereza yuko iyo mvura yabaye imbogamizi kugira ngo abanyeshuri babashe kuba bahagerera ku gihe. Nyakubahwa Minisita, birumvikana imvura yabaye imbogamizi, ni izihe ngamba mwafashe kugira ngo iki kibazo kitazongera kubaho? Gusa ingamba mbona zafashwe byari n'inshuro ya mbere iki gitaramo kibaye muri uyu mwaka dutangiye w'amashuri. Byari inshuro ya mbere tugize igitaramo gitangira bitinze, ariko ku ngamba twafashe twasabye abanyeshuri ko bazajya bagerageza gukoresha igihe neza, ukabona niyo mvura yaba babona yuko igiye kugwa bakaba babasha kwicyamura bagakubita babangura bakaza mbere. Yego, murakoze cyane. Murakoze cyane. ujye umenya ko nta ntore inyagirwa n'izindi igitaramo kibona gutangira nubwo cyatangiye kubitabira bukeya cyane uri ku kigero cyo hasi ugereranyije n'ibindi bitaramo byose byabaye muri Musanze gutegereza igihe cyanyu cyo kurya ukabona kurya. Ni bucura bikagomba kuba umugabo. mwagezwagaho na Bugingo Elize, Agaciro TV, Musanze Polytechnique. Uyu munsi kandi mu gitondo nibwo intore zahawe ikiganiro kivuga ku mategeko agenga umunyeshuri wa Musanze Polytechnique. Ikiganiro cyatanzwe n'umuyobozi ushinzwe imibereho myiza y'abanyeshuri Bwana Eric Nkurayisha. Ni inkuru twateguriwe kandi tugiye kugezwaho na Shani Charlotte. Ubwo twageraga mu cyumba mberabyombi cya Musanze Polytechnique kuri uyu wa kane Ukwakira 2017, twasanze intore zabukereye murara yose dore ko hari habyutse agasusuruko. Ibyo byarangiye kandi baganirizwa n'umuyobozi ushinzwe imibereho myiza y'abanyeshuri, Director of Student Affairs, ababwira byerekeranye n'ubuzima bw'ishuri, aho babwiwe ko Musanze Polytechnique ifite amacumbi y'abakobwa n'abahungu meza kandi abereye abahiga. Ababwira ko amacumbi azagera akaba y'abakobwa gusa uko imyaka izagenda iza. Bazisangira, abahungu bazaba bafite izabo namwe mufite izabo. Ariko uko imyaka izagende ikura, uko abakobwa bazagenda biyongera, igihe kizagera n'iriya bloke yose ibi y'abakobwa. Icyo ni ikintu cya mbere kigenderwaho kugira ngo tubashe kubona wa mubare wa 288. Nyuma y'uko abakobwa rero bacumbikiwe, hakurikiraho abanyeshuri bafite ibibazo byihariye, uburwayi budasanzwe n'ibindi bibazo, nabo tubaha priorite kugira ngo babone icyumba. Yababwiye kandi ibigendwaho kugira ngo bemererwe amacumbi ko bahera ku bakobwa kugira ngo hagaragare ya 98%, ko n'abahabwa ayo macumbi bataberamo ubuntu, ahubwo icumbi ryishyurwa 5,000 ku kwezi, wakuba n'amezi 10 bigahinduka 50,000 wishyurira icyarimwe. Ku bijyanye na resitora, yababwiye ubwiza bwo kurira muri resitora yo mu kigo kuko bafite rwiyemezamirimo mwiza
kandi ko niyo waba udafite amafaranga wakwishyura ako kanya wagirana amasezerano na rwiyemezamirimo akaba yagukopa ukishyura buruse yaje. ukajya hariya hanze ibyo kurya byaho ku buryo bihenzemo gatoya ukayakoresha mu minsi 10 akaba yarangiye waranze kuzamo hano buruse yatindaho gatoya ugasanga wishyura inzara ndetse bikagira n'ingaruka ku myigire. Turifuza rero ko abagira inama ko mwakoresha resitora mu kigo kuko waba ufite amafaranga waba utayafite iyo uyafite urayatanga. Yabashishikarije kwitabira ibikorwa rusange n'ibiganiro ari byo public activities mu ndimi z'amahanga. Ashimira cyane Francine ku bwitange n'umurava agaragaza muri izo gahunda ndetse no mu myigire ya buri munsi ko bagomba kumufatiraho urugero rwiza nabo bakaba nkawe mu gukurikiza izo gahunda. Ahangaha hari umunyeshuri ngewe nabuze uburyo mushimira ariko ngiye kumubaratira kubera agira gahunda y'ubuzima. N'umukobwa witwa Francine mwese mwabo muhamya aba afite gahunda mu gitondo kandi agiye mu wa gatatu ariko aba ari kuri mucaka kandi atuye hanze mucaka parade akajya kwitunganya kaza mu biganiro. N'ubu namubonye arahari, isaha yo gusenga akajya gusenga, isaha yo kwiga akiga kandi agatsinda neza. Asoza yabasabye ko bagomba gusigasira ibikorwa n'ibikoresho by'ikigo nka workshop n'ibindi, ko icyo bangije cyose yaba gukandagira ku gikuta wahita utanga igikombe cy'irangi cyangwa se ikindi cyose wakwangiza ukakiriha. Shani Charlotte, Agaciro TV. Mu gitondo cyo kuri uyu munsi tariki ya 4 Ukwakira muri Musanze Polytechnic twakiriye uhagarariye polisi mu ntara y'Amajyaruguru Chief Superintendent Eugene Kabasha. Tugira umutekano. Intore zitazi umutekano ngo turaganira dute? Intore zitazi slogan cyangwa slogan y'umutekano ngo turaganira mu buhe buryo? Wahaye intore ikiganiro kivuga ku icuruzwa ry'abantu, ibiyobyabwenge n'ubuhezanguni. Avuga ku icuruzwa ry'abantu yavuze ko bikunze guterwa ahanini n'ubukene, ibiza, gushaka ubuzima bwiza ndetse n'intambara zo mu bihugu bya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, Somalia n'ahandi. Aha yavuze ko abantu bacuruzwa ngo bakoreshwe ubusambanyi, imirimo y'agahato ndetse no gutangwamo ingwate. Bisobanuye shall mean the recruitment, transportation, transfer, harboring or receipt of persons by means of threat or use of force, other forms of coercion, and the adduction of fraud, deception, of the abuse of power, or of a position vulnerable, or the giving and the receiving the payment. Nuvuga ngo rya gicuruzwa ry'abantu naho ba recruitize cyangwa se sinzi ko navuga mu Kinyarwanda, ariko ni abantu babaye mobilized n'abantu runaka bahawe izo nshingano bakabatwara babaterurije cyangwa se n'ibindi bibi babagirira kugira ngo babatware, ariko ibyo byose bagamije kuzabona igihembo. So nuvuga ngo human trafficking ni abantu baba bagiye mu bikorwa bitandukanye ariko bitari byiza bitemewe n'amategeko, bakaba batwaye mu buryo hari kuba bafitemo uruhare cyangwa se babatwaye kubera ko ari threat cyangwa se menace babagiriye bakabatwara. Nubwo ibi bikorwa ariko leta y'u Rwanda ntiyabibereye kuko ingingo ya 252 mu mategeko ahana y'u Rwanda ivuga ko ufashwa ashimuta cyangwa yatwaye umuntu mu buryo butemewe n'amategeko ahanishwa igifungo cy'imyaka iri hagati y'7 ndetse n'ihazabu ya miliyoni 5 kugeza ku 10 y'amafaranga y'u Rwanda. Asoza yakanguriza intore ko zigomba kwirinda ibi byose zihangira imirimo
zisangira amakuru ndetse ko zinakwiriye kumenya uko zikoresha n'ibyo zandika ku mbuga nkoranyambaga nka internet, Facebook, WhatsApp na YouTube. Iradukunda Vanessa, Agaciro TV. Muri iki gitondo kandi intore zadukiye ku gikorwa cya siporo, parade n'imikorongiro, inkuru twateguriwe kandi twakurikiraniwe na mugenzi wacu Bugingo Eza. Hari ahagana mu rukerera rwo kuri wa gatatu uko inyoni ya mbere yari itaravuga, izi ntore za Musanze Polytechnique zari zamaze guteranira ku mirongo aho ziteguraga gutangira mucaka. Izi ntore mbere yuko zikora mucaka zabanje gushyiraho morale ndetse zirangajwe imbere n'abarimu bazo cyangwa se ingabo z'igihugu ziri kubafasha muri iki gikorwa cya mucaka. Benshi bakomeje kwishimira uburyo bari gufashwamo n'izi ngabo z'igihugu. Dore bamwe mu batwaganiriye bahamya badashidikanya ko izi ngabo z'igihugu ziri kubageza kuri byinshi, yewe amasomo ziri kubaha bari kuyafata neza kandi ko zizatanga umusaruro ushimishije. Imikoro insigira kinini, mbere byabanje kugorana kuko umuntu yabonaga ingabo wenda akagira icyo atinya, ariko ubu twaramenyeranye rwose, nta bavandimwe turakorana nta kibazo kandi igira ikinsigira gikomeye cyane. Ese wowe ni ikihe kinyuranyo ubona hagati yo gukoreshwa iyi mikoro n'ingabo z'igihugu cyangwa se n'undi muntu mugenzi wawe utari umusirikare? Ni ihe difference irimo? Urumva, the first of all, ingabo z'igihugu zifite experience mu byo zikora rwose. Parade ni ibintu zimenyereye rwose, uhita ubyumva vuba kurenza uko mugenzi wawe mumenyeranye ahita bigukoresha rwose ukabyumva. Nyuma mucaka nk'uko zabitojwe kandi izi ntore zahuriyeho zisanzwe zikorera amasiba 3 yiganjemo amatsinda 3 bashyizwemo kugira ngo bakore umukoro wo kudasobanya. Ahangaha izi ntore zikaba zahawe isomo rishyashya ryiswe ngo igitondo kamini. Iri somo ryiswe igitendo kamini, wabonaga intore zose zirishishikariye kandi zihugukiye cyane ko nyinshi zabishoboye ku rugero rwa 95% nkuko tubitangarizwa n'umwe mu bari mu bazitozaga. Icyakora kandi nubwo izi ntore zikomeje kubikora neza, ariko izisobanyo zo ntizabura, dore ngo kuko hatajya kabura no mu isoko. Oya duretse do bikore birukagira ngo aho ngo nta kintu sibyo hano uraza kubona akakaba kagonya kwicira imbere ari uko iri video nyugutiye do kama ayibona niyo mpafile ton Nyuma y'ubwo ruvangitirane rujyanye no gudasobanya ndetse no gusobanya, izi ntore zagiye gukora umukorongero wo kwandika ijambo agaciro. Izi ntore zabikoze mu buryo bwo kurya bwe bagakora inyuguti bakayandika kugeza ubwo ijambo agaciro ryuzuye. Nyuma yo gusobanurirwa agaciro icyo bisobanuye, umwe mu bari bayoboye izi ntore yatubwiye uko arimo kubona izi ntore mu bwitabire bwazo zifite muri iki cyumweru cyo kwakira intore mu zindi. Murakoze cyane. Icyo navuga, morale uko twatangiye ejo ntabwo ari kwimeza, ibyo byose hari ikiyongereyeho nubwo bitaraza neza, ariko twizera ko misiza biri bube byabaye byiza cyane. Hanyuma ku bijyanye n'umubare nuko turi kuza tungana, ntabwo twavuga ko ari bibi cyane. Uko twatangiye ejo nuko turi uyu munsi twagerageje kubwira intore kugira communication bahereza abandi bataje, twabonye atari bibi cyane kandi twizera ko n'ubutaha bizagenda neza. Bugingo Elize, Agaciro TV, Musanze Polytechnique. Mu masaha ya 8 nabwo twahawe ikiganiro kivuga ku rubyiruko rubereye ejo hazaza. Ikiganiro twahawe na Major General Jean Bosco Kazura. Ni inkuru twateguriwe kandi tugiye kugezweho na Bosco. Ku gicamunsi cy'uyu munsi ahagana mu masaha 8 ubwo intore za Musanze Polytechnique ziteguraga ikiganiro, akanyamuneza kari kose mu maso ya buri wese. Ku bwa morali idasanzwe yari ihari, indirimbo zitandukanye nka dufite umutoza arashoboye, iyo twicaranye tuzarwubaka n'izindi zimenyerewe kuri morali. Nyuma gato umushyitsi wari wateganijwe Major General Kazura Jean Bosco yahageze asanganizwa urufaya rw'amashyi, nawe akanyamuneza karamusaga.
ntibyatinze yatangiye ikiganiro yari yateguye aho yakomoje kuri buri cyose cyane cyane yibaza ibibazo bikurikira: turi bande, turi he? nanjye nakwita umusizi kuko yatubwiye ibintu byinshi. Dufite perezida nkiza hano, uyu muhanda ntabwo ari uwa aho iyo muciye hano mu ijoro koko n'aya matara uribona bitaba byose. Niba uvuga ngo n'umuturage nawe akwiye kujya agendera ahantu hareba, akwiye kurya, akwiye kuvuzwa, akwiye kwigishwa, that is the security we are talking about. Nta rimwe rero uzagira security ahubwo wowe ureba gusa ubuyobozi, umuyobozi gatso ariko ubundi uyoborane. Ni nkuko nababeshya, sinzi umuyobozi wambajije wa mucuti wanjye twaramukanije Eric, si Eric? Umuyobozi twasuzanye yitwa Eric, yagiye yandamukije arigendera, ntabwo ari serious. Ndetse anakomeza avuga ku kijyanye n'ubukoroni mu ndimi z'amahanga bita colonialism. Yasoje atugira inama yo gukora cyane ku bwacu, ku bw'imiryango yacu ndetse n'igihugu cyacu. Duhumuriza Rugunga rwa Mwaga, Rwiterumizira rwa Mwaga, Sonore rugenda imbere, intore zirakuntoragura amayogi, yatojwe kandi ikabitora, mbere ko dufite umutoza nyawe nyakubahwa principal wacu. Nyakubahwa Fande mu nyemerere muri uyu mwanya banze nshimire nyakubahwa principal wacu Ndahwema kutuzanira abantu b'indashyikirwa kandi basobanutse nkawe, nuko mufashe tubanze tumushimire. Yari Rutagengwa Bosco, televiziyo Agaciro. Tubonye itangazo ryihutirwa hano muri studio za televiziyo Agaciro, reka tubashe kurigeza ku ntore zikurikiye aya makuru. Ku wa 4 Ukwakira 2016, itangazo: ubuyobozi bwa Musanze Polytechnique buramenyesha abanyeshuri bo mu mwaka wa mbere ko ikizamini cy'icyongereza kizakorwa ejo ku wa 4 tariki ya 5 Ukwakira 2017 no ku wa 5 tariki ya 6 Ukwakira 2017. Uko amashami azakurikirana n'igihe buri munyeshuri azakorera murabisanga ahamanikwa amatangazo no ku byumba by'amashuri azakorerwamo ikizamini, harimo nka B2, B3, B4 na B5. Icyitonderwa: umunyeshuri azajya ava ahabera gahunda y'ibiganiro muri sale isaha yo gukora igeze. Ni itangazo ryashyizweho umukono na Director of Academic Program Gendo Clement. Uyu munsi kandi muri studio za televiziyo Agaciro twakiriye umutumirwa Uwamahoro Francina waganiriye n'umunyamakuru wacu Iradukunda Vanessa. Twongeye kubasuhuza mwese mukomeje gukurikirana ibiganiro by'Agaciro TV. Uyu ni umwanya w'umutumirwa w'umunsi. Uyu munsi rero twabazaniye umutumirwa udasanzwe aho ari buze kutuganira ku bintu byinshi bitandukanye. Ikiganiro ni mukanya. Umutumirwa wacu waramutse neza. Waramutse neza. Twongeye kuguha ikaze kuri televiziyo yacu Agaciro. Murakoze cyane, nanjye mwishimiye kuba ndi mu Agaciro TV. Hanyuma se Francine, mu kiganiro twagiranye n'umuyobozi wacu ushinzwe imibereho myiza y'abanyeshuri Bwana Nkorayija Eric, yakugaragaje nk'umunyeshuri w'intangarugero ukuriye abandi, mbese wiga mu wa 3. Mu myaka yose yashize wagerageje kwitabira ibikorwa byose bya induction week, ari mucaka ya mu gitondo, parade, nyuma ukitegura ukaza no mu biganiro kandi utuye hanze y'ikigo. Kandi nk'uko tubibona natwe hari abanyeshuri bo mu kigo b'imbere batabasha kuzamo ngo bakore ibikorwa byose nk'ibyo ngibyo ukora. Watubwira muri make ari nk'iki nyine kigutera nk'imbaraga se ibintu nk'ibyo? Murakoze cyane Vanessa. Nyine njyewe byanshimishije cyane kumva ko bamfata nk'umunyeshuri w'intangarugero mu kigo. Gusa mu by'ukuri ikintu kibintera ni uko mfite intego mu buzima bwanjye. Iteka iyo ukoze ikintu ufite intego, ibintu byose birakorohera. Yego.
kuba nitabira ibindi siko ndusha abandi imbaraga cyangwa mbikunze kurusha abandi, ariko burya iyo ufite intego ukubahiriza amategeko ibintu byose birakorohera. Cyane ko hari n'abanyeshuri bibwira ko baje hano kwiga gusa, kwiga ari muri classe igihe cy'amasomo bari kumwe n'aba lecturers gusa, ariko njye nagira ngo mbagire inama bagenzi banjye ko iyo ukurikiza amategeko yose y'ikigo birakorohera, ntabwo uvunika mu mutwe kandi bituma ubana n'abantu bose neza n'amasomo yawe ukayatsinda neza. Kuko cyane cyane muri induction week ndashimira n'ubuyobozi bwacu bw'ikigo, batwitaho bakadutumira abantu bakomeye b'intararibonye baba baturusha ubuzima, bafite experience kuko bakomeye mbese. Rero abo mu biganiro tugirana nabo twungukiramo byinshi bidufasha mu buzima bwo hanze ndetse no mu buzima bw'ishuri kuko abenshi baba barize. Rero ikintu navuga muri induction week cyangwa mu bindi bikorwa abayobozi badutumiramo bitugirira umumaro cyane. Igifite umumaro cyane si ukujya muri class ukiga ugatsinda amasomo yose tubahirije amategeko y'ikigo. None se Francine, tubwiye yuko ibi biganiro ubuyobozi bw'ikigo budufasha kugira ngo bitugereho muri induction week. Utubwiye yuko nyine wungukiramo byinshi ugereranyije nyine n'amasomo wiga mu ishuri. Watubwira muri make nk'ikintu waba warakuyemo nyine wasangiza n'abandi kimwe gusa? Sinakubwira ngo ni ikintu kimwe naba narakuyemo wenda cyangiriye umumaro. Gutangira induction week kuva mu wa mbere ko ubu ngeze mu wa gatatu, ariko mu by'ukuri nungukiyemo ibintu byinshi. Kuko mu ishuri twiga amasomo asanzwe y'ubumenyingiro, ariko ntabwo tuzasangamo uburyo igihugu cyacu kibohoye, uburyo barwanya urugamba. Haza abantu batandukanye mu nzego zitandukanye, haza abaganga bakadugura mu bijyanye n'ubuzima bwacu, haza ingabo z'igihugu bakatubwira ukuntu bitanze babohora igihugu. Urugero bakatwereka ko iyo mwishyize hamwe nta kintu kibananira, bakaduha urugero ukuntu barwanye kandi atari ukubera ubwinshi bwabo, ari ibitekerezo bizima bashyize hamwe kandi bikagira aho bibageza kure, ari nabyo byubatse igihugu cyacu. Ibyo rero impamvu ngiye nkunda bino biganiro, hari ibintu byinshi tutasanga mu ishuri kuko hariya tuyigira ubumenyi ngiro, nabwo ni bwiza, ariko no muri ibi biganiro hari ikintu byinshi bidufasha. Kuko nubwo naba niga guteka, nkanjye niga guteka, ntabwo nshobora kuzasohoka hanze nkazaba umuyobozi runaka ariko uzi no guteka. Icyo gihe iyo ntumvishe ibiganiro by'umuyobozi wenda nk'aba baza kutuganiriza narabikarose singiye kumwatendinga, sinzamenya abayobozi bitwara gute, baciye mu zihe nzira, byagenze gute kugira ngo babashe kubaka igihugu cyangwa nabo ubwabo biyubake. Kubw'ubusobanuro uduhaye biragaragara ko ibyo biganiro hari akamaro kanini bikugirira. None se ko dukunda kukubona muri siporo ya mu gitondo nka mucaka ndetse na parade, ubifatanya ute n'amasomo yawe? Ni nk'akahe kamaro bikugirira iriya siporo ya mu gitondo? Murakoze cyane. Mu by'ukuri usibye kubyirengagiza, umuntu wese azi agaciro ka siporo. Siporo idufasha kuruka mu mutwe, idufasha kwirinda indwara nyinshi zigiye zitandukanye. Njyewe impamvu nkora siporo cyane kandi nkubahiriza izi parade na mucaka byo muri induction week biradufasha. Icya mbere nakubwiye, bimfasha kuruka mu mutwe wanjye nkirinda n'indwara zishobora kuba zijyana n'imirire dufata. Ikindi nkunda kuza muri mucaka za mu gitondo muri induction week, batwigisha ibintu byiza bita parade, kutabusanya, kudasobanya, gukorera hamwe. Kuko nk'iyo bavuze parade urabona bose bikiriza rimwe, wane nawe, mbese batwigisha kutabusanya. Bavuga turn right, turn left, ibyo byose n'udusomo dukuramo, mwese mugenda mu cyerekezo kimwe. Ni byiza rero biriya bintu ikintu bidufasha. Iyo ukoze muri sosiyete utabusanya na mugenzi wawe, hari ikintu mugeraho. Ariko iyo mubusanya, umwe agaca n'undi agacaha, ntabwo mugera ku kintu kizima kandi gifatika. Urakoze cyane. None se nk'abakurikiye televiziyo Agaciro
ni nk'iyihe nama watanga waduha twese ku byo nyine kuri iki gikorwa se cyangwa no ku bindi bikorwa bizategurwa ibiganiro bisanzwe byo mu kigo ndetse n'andi ma induction week azagenda atambuka. murakoze cyane. Mu by'ukuri ikintu cya mbere navuga mbere yo gutanga inama nabanza ngashimira Imana yaduhaye iki kigo. Umuntu wese yinjiye muri iki kigo agashima Imana kuba aje kukigamo, kuko nkanjye ukimazemo imyaka 3 ikintu cyo cya mbere nabonye dufite abayobozi beza navuga ngo twahawe n'Imana badukunda batugira inama kandi badufasha mu buzima bwa buri munsi. Inama rero nagira buri munyeshuri wese wiga ahangaha, ndizera ko abenshi aribo bari kunyumva cyangwa bari kundeba. Inama nabagira ni ukubaha itegeko ryose riturutse ku muyobozi uwo ari we wese, kuko nta muyobozi hano n'umwe ushobora kukugira inama mbi. Inama ibyo akubwiye byose ntibikujyana mu nzira nziza kandi bizakugirira umumaro. Ikindi navuga ni ugukora icyo nababwira bagenzi banjye, ni ugukora ikintu gikwiye bakagikora mu gihe gikwiye kandi bakagikorera ahakwiye, mbese bakaba mu mwanya bakwiye kubamo. Niba ari kugera mu ishuri amasaha yo kujya mu ishuri bakagera mu ishuri igihe, niba ari ukujya mu ishuri bakajya mu ishuri, ntibagiye muri hostel ngo bajye kuryama, mbese bagakora ibikwiye mu gihe gikwiye no mu mwanya wabyo. Ibyo ngibyo bizabafasha gutera imbere kandi no kutagirana amakimbirane hagati yabo cyangwa yabo n'abayobozi. Uko mubibona rero Francine atubwiye ibintu byiza cyane buri umwe wese yakagombye gukuramo akiwe, tukagerageza kugendera nawe kubyagendera kuko byaramufashije cyane mu bigaragara. Francine ni umukobwa mwiza, kumva ngo umukobwa mwiza nka Francine akora mucaka agakora parade. Hariho abakobwa benshi baba batazi n'ibyo ari byo, kugira ngo baze nabwo bakurura bavana mu biringiti borosora. Ni iby'agaciro rero Francine, turagushimiye muri studio za Agaciro TV. Twizeye ko n'ubutaha nitugutumira tuzakubona. Murakoze cyane. Telefone zo ntiyagaragaye. Naha dusoreje amakuru twari twabateguriye, amakuru yibanze ku ngingo zikurikira, aho twababwiye ko ku mugoroba washize habaye igitaramo cy'imbaturaramugabo cyabereye mu nzu mberabyombi ya Musanze Polytechnique, ariko cyatinze gutangira ugereranyije n'isaha cyari giteganyirijweho. Twababwiye ko kandi muri iki gitondo aribwo umuyobozi ushinzwe imibereho myiza y'abanyeshuri Bwana Nkurayijean Eric yatanze ikiganiro kivuga ku mategeko agenga umunyeshuri wiga muri Musanze Polytechnique. Tubabwiye ko kandi muri iki gitondo nk'uko bisanzwe abanyeshuri babyukiye muri parade, siporo ndetse n'imikoro ngiro. Twababwiye kandi ko mu masaha ya saa 8 twahawe ikiganiro kivuga ku rubyiruko rubereye ejo hazaza, twahawe na Major General Jean Bosco Kazura hamwe n'itsinda ryamfashije gutegura aya makuru. Rero turabashimiye, mugire umugoroba mwiza.